yemeye kwitanga ajye izubwafira ahantu uri wumva utishimye urahangayitse urarwaye se reka nkubwire ko mu ijoro hari Imana ikora kandi ikorera ku gihe narapfuye nzukana na Yesu mu bibi no mu byiza shima Imana kuko niyo tugize niyo dushoboza niyo duha byose dufite aka kanya aho uri hose nakubwira ngo komera twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru n'umwuka wihoraho ibyiringiro nk'ibyo twabihabwa nande n'umwuka wihoraho dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye igihe ubona ko utagifite urukundo menya yuko uwo mwuka yabonye kuyoborwa n'umubiri wawe gusa utigaruka dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye dushaka uwo mwuka wera ni Yesu wawutugeneye turabasoje cyane abakurikiye VIA TV amahoro ya nyagasani nabane namwe nk'uko bisanzwe rero ngende Peace Clemy ugarutse umutaramye wanyu wa buri kimwe wa buri kintu cyose uko mubyifuza tugarutse hano kugira tubahe ibyishimo mwe mutaradukurikira kanda subscribe share comment mutubwire uko ibintu mubibona turi hano kugira dukomeze kubataramira amahoro y'Imana nabane namwe turabasoje kandi turabakunda cyane nk'uko bisanzwe rero twabemereye kujya tubataramira tubanje gusuhuza inshuti zacu aho muri hose abari mu mujyi wa Kigali abari mu ntara z'igihugu zitandukanye uko arenye abari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda turabasoje cyane dushimiye cyane abantu badukurikirana umunsi ku wundi batajya bibagirwa gukurikirana ibikorwa byacu bakora amashare baduha amakomenti inshuti zacu zirimo Emi Habana ahantu uri amahoro y'Imana bane nawe utwereka urugwiro urukundo duha komenti zitandukanye ku biganiro byacu ukurikira umunsi ku wundi tubwira uko ibintu bibona turagushimiye cyane Pastor Bakame nawe nyagasani akobe hafi uradufasha cyane mu magambo tubwira muri courage duha Didier turagushimiye cyane turagukunda ahuri Imana iguha umugisha amasheya ukora uburyo utwereka ko udukunze uradufasha cyane Imana ibane nawe nabandi tuzagenda tuvugaho Imana ibaho umugisha nk'uko rero bisanzwe twaje kubataramira ni Peace Clemy umukobwa wanyu uburahanga kugira ngo mbashimishe amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi muryoherwe reka dukomeze tubifuriza amahoro y'Imana aho muri mwese tunabifuriza imigisha y'Imana ikomeze kubabaho byashoboka ko aka kanya ahantu uri
uwumva utishimye urahangayitse urarwaye se reka nkubwire ko mu ijuru hari Imana ikora kandi ikorera ku gihe kandi ijambo ry'Imana rimbwira ko ab'Imana bazi kuva ku gato kugeza ku kanini buri muntu wese uri ku isi cyangwa se uri mu Rwanda I Kigali hanze y'u Rwanda mu ntara zose zitandukanye ahantu hose Imana ireberayo kandi cyarimwe iyo mpamvu mbakomeje mu mutima wowe wumva utishimye ukurikiye iki kiganiro wumva ukomeye muri wowe kandi Imana iragukunda iranakurinze reka rero nkomeze kubaganiriza mbataramira mu karirimbo keza karyoshye buri muntu wese udukurikiye aka kanya kamuryohere byose byarakozwe n'umwana w'intama maza mbere ingurane mpindurirwe izina yemeye kwitanga ajye izubwa mfira uwo mwami ndamwituriki nzamuhishimwe byose byarakozwe n'umwana w'intama maza mbere ingurane mpindurirwe izina yemeye kwitanga ajye izubwa mfira uwo mwami ndamwituriki nzamuhishimwe narapfuye nzukana na Yesu narapfuye nzukana nawe narapfuye nzukana na Yesu narapfuye nzukana nawe ubu si njuriho ni Yesu uri muri njye ubu si njuriho ni Yesu uri muri njye byose byarakozwe n'umwana w'intama maza mbere ingurane mpindurirwe izina yemeye kwitanga ajye izubwa mfira uwo mwami ndamwituriki nzamuhishimwe buri muntu wese ahari nizere ko ashimbishijwe n'aka karirimbo wowe udukurikiye byose byarakozwe n'umwana w'Imana ushobora byose niyo mpamvu aka kanyara kubwira ngo akuri iruhande aho uri hose mu bibi no mu byiza ashima Imana kuko niyo tugize niyo dushoboza niyo duha byose dufite aka kanya aho uri hose nakubwira ngo komera kandi ushikame Imana irahari navuga buri wese ahari afashwe cyane n'ijambo ryo kuvuga ngo Mana ashimwa ko nda amahoro ushobora kuba urwaye ariko hari benshi bapfuye wowe urasigara harabishwe n'impanuka harabishwe n'uburwayi butandukanye nubwo waba urwaye ariko ndabizi ku Imana ihari hari abapfuye urasigara hari impamvu wasigaye ni ukugira ngo utunganye wenda n'ibitaratungana byose Imana irahari rero kugira ukomeze kugukomeza guma mahoro yayo yakugeneye aka kanya n'ibyishimo wumva utuje muri wowe
Arakarimbo kajya kamfasha cyane. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa mana kuko ndamahoro. Mutima wanjye himbaza iyo mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nubwo amagambo yanjye ataba menshi, shimwa mana kuko ndamahoro. Mutima wanjye himbaza iyo mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nawe aka karirimbo kagufashe muri aka kanya, uririmbe ushime Imana, unezerwe kuri amahoro aka kanya. Nshimye Imana cyane. Byashoboka ko aka kanya hari abantu bumva batanezerewe, ariko rwose nkurikije uko niyumva njyewe, ndagusabira ku Mana aho uri hose, mu byo urimo wishime Imana, igukomeze mu mutima, wumve ko aho uri hose ikureba kandi iri kumwe nawe.